Yewe rwambari, wowe ukicwa na macinya we. Bwakeye se byaba ibwegera byanjye ntibyatoromye, ubu byagiye muri za nyirarunonko, wenda nzahura no Bariho Benjiza, njyewe ndambiwe kujana nawe mu masafuriya ngo tugiye kurya ibijumba ku mwana. Ibaze guhurira nanje, urabona ninje gapeti uri hano, guhurira nawe mu isafuriya irimo ibijumba ukumva atari ikibazo. Gituma utarya byinshi se nubwo uri umwana. Reka bakubwire, ba rufende ku mwakuriye kimwe, uracyabona ubona badafite. Kimbwiri. Abo ba ruferekana ba rugwitiri baragukibitoroborojje. Reba afite Umuntu wasoje ufite imyaka ariko 35 mwe yari akiri umwana tutu. None wowe None wowe utari wamuzana. Kama njyewe nifite 40 se, ubwo uri kugira unsuke urutyo rw'umugore. Oya, njomva ukuntu ibintu bimeze, ugomba kuva hano kuko ujana nawe mu masafuriya ndi kumva mbiranga. Wera se byahwereye niko bengi. Umva sha. Bengizo. Nawe ugomba kuva hano, ni ihame. Ariko ibikisha njyewe mwana, njye ndacyafite imyaka myinshi yo kuba nagenje. Bengizo! Nta mwumvisha umuntu uvuze. Ndi kumva umenya ari umusaza. Wajyana hano. muzehe. Bengizo. Yabaye muzehe. Arongeye da kuki ndi kumva mbese. Ni cyaweho bari kwa Uretse kandi numve. nje nakubwiye. Wakitaba kwa Wakitaba muzehe. Bariho bari kwawe. Bengi. Ubu umusaza. Bengi ye kanya ku giti mwabwerabwereye mwabihwerahwereye. Asa umusaza kuko bari kunshakira. Itaba muzehe, ari kuja kumva ibyo ari kukubwira. Kanje kumva ibyo ari kunshakira mwana. Ariko nubwo ugiye umubwire ku cyerekeranye n'ikibanza. Sawa nyine. Ujana nawe mu Utabivuga nje ndabikuvugira, urwo rutwugira urukaraga uruvane hano muri runo. Ubibwira nyoko. Uzi ko bwaba Inyogoye, inyogoye, yora, yora, yora. Ngwino woge, ngwino woge. Nzoga ejo, nzoga ejo, nzoga ejo. Nite gushura icana mu senta. Gihwerahwere, mwari mwahwerahwereye he mbese? Turi harajya muze. Mwari muri harayi. Mufite akahe kazi? Muzehe koko nawe ubizi abasore, nubwo wenda nje nyiri umwana ariko. Ahantu inzara gihwerahwereye ugwengereye mu rugo nguriye umwana. Cyo wagira ukumva ibintu byo kumvumara. Ni kukuvuma abandi nk'abo bafite abana n'abuzukuru. Ubu nta mba mfite kuzukuru. Tuvuga ko ndambiwe se? Aca gwana. Wowe nutwo. Urambiwe. Ajya ngo uri umusaza uri gusimbuka mu ijanara eh. Bya bihwerahwere bindi biri hehe byo? Bisiza biri guhwerahwerera igiriya nyine. Bihamagare bwanagire biravayo. Niko wabidesha wagwane bakufa mubanguke vuba vuba, barabakeneye muze, kandi aricamo umuntu nimutabanguka. Bihwerahwere mbibyare binanire. Ntabwo si ubiri no kumva muzehe. Bibwire, bibwire bibanguke. Mugire vuba kandi. Ibibura n'amacinya koko. Umuruho narusha. Ubu se biragira hano ryari? Urebe igihe navugiye. Ko mwabihunyiramo. Ejo bundi sibwo mwibye ibijumba by'abandi nkabarihira. Ubu mwari mwasubiye kwiba ibindi. Mwabana mwe, mwabana mwe, muzahurura ishano. Tuze twari turimo turaganira kuri iki cyana cya Benjizo, ndabona kimaze gukura, twakibwiraga ngo kikubwire nyine ugire ugihe akabanza nacyo kirebe ko cyava hano, tureke kurwanira nacyo mu masafuriya. Ibyo twari turimo turaganira ariko nta birenze, gusa n'utujumba twatwiba tutubonye da. Niko wagihunyiraho ngo n'ibijumba mwabyiba, ariko mu muryango wacu nta muntu wibyemo, sinigeze ntunga abana bibye. None nawe ugiye kuba akanyagari koko urandembeje. Mbese mwana wanje, ugenda uhaye ikibanza aricyo rwakimaza ni ukwicaniramo za nyirarunonko, nta kindi rwagikoza. Ase mwese kukindi kumva mwanyihaye, ubu ninje musore wa mbere mubonye ugiye gusoza ufite imyaka 50. Ubu igihe mwahereye koko uturyo mbyuka nka saa 9 nkaturya nabwo, kandi nakaba karenze agasafuriya kamwe. Ubu nibyo byababaje koko muze? Naye koko muze, kubizi ibintu byinshi nagufashije, imirima yacu, ibitoki, imyumbati, imigozi, so nakomenerezaga nk'abagore do Nkakubita nkateraguza, none koko muze nawe koko muze uramaze koko. Aca bwana, ntunsakurize mu rugo di, narakubyaye ntabwo wambyaye. Urumva ngo kiri ujya kwiyahura? Niba wabuze urwakujana genda wiyahure, uri kumpema se? Sha abapfuye ntabwo wari ubaruta di, ntabwo wari ubaruta. Ngiye kwerahwera igihunye bare, ngiye kubaha akazi. Jya kuvoma kandi ubanguke. Nawe irukanka, ndavuze ngo jya kwahira ubwatsi bw'iriya nka. Iriya nka yigwa irabira mbafite sha. Bucura baraguma hano, abandi mwese mbabure. Mugire vuba, utangiye kunsuzugura sha. Ntabwo uragenda, guma aho ngaho urebe ko urarya sha. Nta n'ubwo waruraramo, nkubwize n'ukuri. Aho kugira nje natarya, naje wenda nkahera nk'inshuro 400. Ihute se. Ikintu cy'ibyonyo ntaho wangenda. Ubundi aho bakagitumaho. Umunsi ninjye urateka. Niko se mwana we, biriya bihunyira bimaze kugenda, waje kureba twa tujumba twe twaraye mukaturya hakiri karera bitadujana? Kangende nje kutureba ko tukirimo. Papa we! Ibyo babimazemo byose, nta na kimwe. Ayowe, nta nubwo nzongera no kuhahira. Niko mwana wawe, kuri kwabira aho ngaho habaye iki? Ibi ngibi ntabwo nzabyemera. Reba ariko ibijya ukuntu mwanshi. Oya, dakokora mutwe dukora. Ahubwo mbe nk'uko rero uri kubona birimo, kubona batabimazemo, benjizo n'umubyibuho. Wagira vuba udasanga natwo bataza bakatukuryana, mwana we. Wese ntiwabimara. Nabimara. Ushatse kuvuga ko ari njye ukokoraga isafuriya? Rero utameze nk'imbeba. Ah. Mutsiga, mutsiga, mutsiga! Wa mwana we, mufate mu bwatsi bwawe Benjizo. Uri kuntunga umuhoro. Buretse sha, buretse, buretse, buretse! Ubwatsi bwanjye muraburiha. Ariko Muraburiha. Uri umurwayi. Ikigwayi ni wowe wagisazaho. Nubwo natwe najya ngo ufate ikigega. Ziba! Njye kujya hano. Uteye nk'iy'agatera. Ubwatsi bwanjye muraburiha, muraburiha! Benjizo, mufate mu bwatsi bwanjye ari kunyiba. None ko umufatiye, muri kuza kunsakuriza mu biti? Muze inka ntabwo ari iyawe. Haca Rwanda. Muze inka ntabwo ari iyawe. Ni iyanjye, ariko ntabwo uwo muntu ntabwo namutumye ngo ajye kunyahirira. Muze inka ntabwo ari iyanyu cyangwa? Muze bucece. Inka ni iyanjye. Neza n'uwo muntu wafashe ari he? Ari hehe? Hano uwo muntu nafashe ari twe, tugende ku kiraro cyanyu, urasanga ubwatsi buhari. Muze neza n'uwo muntu wafashe ibindi yakora. Ariko Ufate umujyane iwanyu, umukozi icyo ushaka. Ariko muze ku neza y'agatuza, nta rundi rubwatsi. Inka yanjye hari ubwo yonyine. Ariko bayahiriye. Bayahiriye. Inzu uri kudufatanya. Ariko muze, ibyo nibyo muri kuzana, njya kumujana. Genda ujane, ukajyane. Reka mujane, ndanamwica ahubwo. Vuga.